Muraho? Ese iwanyu muracyatarama mugaca imigani? Uyu munsi KP Report irakugezaho umugani w'umugabo Ruhato wari umuhiga akazira ubusambo bwe, n'agasamuzuri kamubereye nka kamwe kizirika ku muhoro kagasiga kawuciye. Niba ari ubwa mbere ugeze aha, ndagushishikariza gukanda subscribe kuri KP Report kugira ngo inkuru y'umunsi ikubiyemo isomo ry'ubuzima, amakuru, ibyegeranyo n'ibiganiro dukora ntibikagucike. Ni nako wadukurikira kuri Facebook, Instagram na TikTok, hose twitwa KP Reports. Bacire umugani mbabambuze umugani, n'uzava i Kana nanjye azasanga ari ubukombe bw'umugani buziritse ku muganda w'inzu. Ubusa bwaritse ku manga, umuyaga urabwarurira. Agaca karacuranga, uruhu ruravugiriza. Umusambi usabagirira inanga. Kera habayeho umugabo akitwa Ruhato, akaba yari umuhigi. Umunsi umwe ajya guhiga, avumbura agasimba yirirwa akirukaho agera imunsi atarakica. Amaze kunanirwa abaza ako gasimba ati: "Wa gasimba uri iki?" Karamusubiza kati: "Ndi agasamuzuri ka muzunzuri, gasura ntikanutse, kakicwa ntikaribwe, karibwa ntikanebwe." Umugabo ati: "Ruhato nkwice." Agasimba karahagarara arakica, agiye kukikorera karamunanira. Umugabo arongera ati: "Ruhato nkwikorere." Agasimba karareka arakikorera akajyana imuhira. Akagejeje mu rugo agize ngo aratura ka kanyagwa kanga kumuva ku mutwe. Arongera ati: "Mbe wa gasimba uri agaki rwose?" Agasimba kamusubiza nka mbere kati: "Ndi agasamuzuri ka muzunzuri, gasura ntikanutse, kakwicwa ntikaribwe, karibwa ntikanebwe." Umugabo ati: "Ruhato nguture." Agasamuzuri karemera aragatura, nuko akagarika ku makoma ngo ajye kugatera imbugita, imbugita imera nk'iyinjijwe mu ibuye yanga guhita. Umugabo ati: "Reka nkubage." Karemera arakabaga, arangije barateka. Inyama zimaze gushya, umugore agize ngo aragabura, zanga kuva mu nkono. Umugabo ati: "Wa gasimba uri iki?" Agasimba kamusubiza kwa kundi kati: "Ndi agasamuzuri ka muzunzuri, gasura ntikanutse, kakwicwa ntikaribwe, karibwa ntikanebwe." Umugabo ati: "Reka nkurye." Agasimba karemera kava mu nkono arakarya. Umugore abibonye abwira umugabo we ati: "Kandi wa mugabo we ntuzisazira, wabonyeho inyama ziribwa zivuga." Umugabo ati: "Ceceka wa mugore we, nyihera umutsima gusa maze nkwereke." Umugore ati: "Uko biri kose sinsangira nawe." Umugabo ati: "Zireke nzirire n'ubundi ni njye zaruhije." Umugabo atangira kurya, abwira umugore we ati: "Ariko wakwiririye, ubwoba bugiye koko kukwicisha ipfa n'inzara." Umugabo aririra arangije araryama. Igicuku kinishye, nyamugabo ashaka kwituma, agezeyo biramunanira ati: "Wa mugore yambwiye ukuri." Arakomeza arahatiriza, arikanira cyane ariko biba iby'ubusa. Niko kuvuga nka mbere ati: "Mbega simba uri iki?" Nako kati: "Ndi agasamuzuri ka muzunzuri, gasura ntikanutse, kakicwa ntikaribwe, karibwa ntikanebwe." Umugabo ati: "Reka nkunnye." Agasimba kamuturumbukamo kiruka, umugabo nawe ahita agwaho. Si njye wahera, hahera umugabo Ruhato n'ubusambo bwe.